Wumva ikibazo cyumvikana nk'igitutsi: kubera icyo udashobora gushyingiranwa na mubyara wawe cyangwa mushiki wawe? Ni iki mu by'ukuri kibikuza? Niba igisubizo cyawe ari kubera ko byaba ari amahano, cyangwa se kikaba icyo kibazo kirambangamiye, menya ko utari wenyine, n'abandi benshi twemeranya nawe. Ntabwo twumva dushishikajwe n'ishyingiranwa rikozwe hagati y'abantu bafitanye isano y'amaraso. Ariko si imyumvire yacu mu by'ukuri ishingiye ku ngingo zifatika za siyanse zakorewe ubushakashatsi? Umuntu abyaranye na mubyara we byagenda bite? Ntabwo babyara umwana muzima. Agiye kure se akabyarana na mushiki we cyangwa musaza we? Mu bworozi, inyamabere zibyaranye zifitanye isano bavuga ko zibyara amacugane. Bavuga ko abana zibyaye bashobora kuza bafite ibibazo bitandukanye by'ubuzima, nko kuvukana zimwe mu ngingo zituzuye, kurwara indwara zitandukanye zishobora gutuma inyamaswa zivutse muri ubwo buryo zidashobora kororoka n'ibindi. Ku bantu bamwe babyita amahano, ariko hari ababikora, ndetse mu bihugu bimwe na bimwe, haba muri iki gihe cyangwa se mu mateka, bamwe mu babikoraga cyangwa se abakibikora bavuga ko ahubwo abana bavutse ku bantu bafitanye isano nk'ababyara bagira ubuzima buzira umuze kurusha n'abavutse ku bantu badafitanye isano y'amaraso. Hari abandi bavuga ko ishyingiranwa hagati y'abafitanye isano ari uburyo bwiza bwo kurinda ubutunzi bw'umuryango cyangwa se ubutegetsi. Ushobora kuba utari unabizi, ariko kubyarana no gushyingiranwa hagati y'abantu bafitanye isano nka mushiki na musaza cyangwa se ababyara nibyo byubatse iyi si nk'uko tuyizi uyu munsi. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Uku kubyarana kw'abafitanye isano dushobora kukubona nk'amahano, ariko hari igihe ntacyo byari bitwaye, ndetse hari abantu twize mu mateka babaye ibihangange ku isi, bagakora ibitangaza, nyamara barabyawe n'abantu bafitanye isano, ku buryo usanga se icyarimwe ari se akaba na nyirarume, nyina akaba ari nyina umubyara ariko akaba na nyirasenge. Reka tubivugeho. Muraho, wari uzi ko gutera imbere rimwe na rimwe bituruka ku byemezo bitanagoranye bamwe muri twe bafata, nko kwizigamira mu kigega Aronite Iterambere Fund? Aronite Iterambere Fund ni ikigega gicungwa n'ikigo cya leta Rwanda National Investment Trust, aho ushobora kwizigamira amafaranga akabona inyungu irenga 11% buri mwaka. Nubwo mu Iterambere Fund dushishikariza abantu kwizigamira by'igihe kirekire, mu gihe ukeneye amafaranga yawe uyahabwa hamwe n'inyungu amaze kugezamo kandi nta musoro ukuweho. Iyandikishe kuri www.shora.aronite.rw, cyangwa ukanda *589# ukurikize amabwiriza. Mu kigega RNIT Iterambere Fund twakira abantu ku giti cyabo, ibigo n'amatsinda y'abantu, kubera ko kuzabaho neza ejo hazaza bireba buri wese. Ku bindi bisobanuro waduhamagara ku murongo utishyurwa 5890, cyangwa se urubuga rwacu kuri www.aronite.rw. Mu Gifaransa babyita consanguinité, kubyarana hagati y'abantu bafitanye isano y'amaraso. Urugero ruruta izindi zose dufite kuri iki kintu ni uruturuka mu muryango w'abami. Kuva mu mwaka w'1837 kugera mu 1901, Ubwongereza bwayoborwaga n'Umwamikazi Victoria. Yabyaye abana benshi barimo igikomangoma Edouard waje kuba umwami w'Ubwongereza, Guillaume wa kabiri waje kuba umuyobozi w'Ubudage akaba n'umwami wa Prusse, Nicolas wa kabiri waje kuba umuyobozi w'Uburusiya n'umwami wa Polonye. Mu bana ba Victoria kandi harimo Ferdinand wa kabiri waje kuba umwami wa Rumaniya. Ntabwo byumvikana neza uburyo uyu mwamikazi w'Ubwongereza yabyaye abami n'abatware b'Uburayi bwose mu myaka yashize. Mu yandi magambo, Victoria yigeze kuba umwamikazi w'isi yose. Victoria yabaye umwamikazi w'Ubwongereza mu gihe cy'imyaka 63 yose. Yayoboraga abantu barenga miliyari bari ku migabane itandukanye. Yize kuvuga iki Urdu, ari rwo rurimi rwo muri Pakistan no mu Buhindi. Yateguye ibirori bitabarika by'akataraboneka by'iminsi mikuru y'amavuko, ariko cyane cyane yimitse abana be n'abuzukuru be ku ngoma z'ibihugu byinshi mu Burayi. Ibi yabigezeho akoresheje iturufu yo kubashyingira mu bwami butandukanye, ku buryo mu bwami bwa buri gihugu mu Burayi habaga harimo umwana we cyangwa se umwuzukuru we. Mbere y'intambara ya mbere y'isi, abuzukuru be bategekaga ibihugu birimo Norvege, Rumaniya, Uburusiya, Esipanye, Ubudage, Danemark, Ubugereki n'Ubwongereza. Birumvikana, uyu munsi abamukomokaho bya kure cyane baracyari mu bwami bw'ibihugu bitandukanye by'i Burayi, nk'uwari umwami wa Esipanye kugera mu 2014, Juan Carlos Premier, ndetse n'umugore we Sophie de Grèce. Bombi ni ubuvivure bw'Umwamikazi Victoria. Birumvikana, uyu mugabo n'umugore we bafitanye isano kubera ko nyirakuruza wa kure ni umwe, ni Victoria. Ni kimwe n'uwahoze ari umwami w'Ubugereki Constantin wa Kabiri, umwami wa Norvege uyu munsi Harald wa Gatanu, umwami wa Suwede uyu munsi Charles VI Gustave cyangwa Carl VI Gustaf, uwahoze ari umwamikazi wa Denmark Margaret II. Aba bose ni abo mu muryango w'umwamikazi Victoria. Mu bukwe bwa Prince Harry na Meghan Markle mu kwezi kwa gatanu mu 2018, ndetse no mu bukwe bwa Prince William na Catherine Middleton mu 2011, aba bami n'abamikazi n'ibikomangoma bose bari bari mu Bwongereza batashye ubwo bukwe nk'abantu bagize umuryango umwe, ariko bayobora ibihugu bitandukanye by'Uburayi. Umuryango w'umwamikazi w'Ubwongereza Victoria niwo rugero rwiza rwo gushyingiranwa no kubyarana gukomeye kwabayeho hagati y'ababyara n'abavandimwe. Victoria bamwita nyirakuru w'Uburayi. Yagiye afata buri mwana mu bana be icyenda, akamushyingira umwami cyangwa se igikomangoma cyo mu gihugu ashaka, umwana babyaye akazamushyingira mubyara we wo mu kindi gihugu, ku buryo ibihugu byinshi by'Uburayi byategekwaga n'abana be cyangwa se abuzukuru be, nabo bagiye babyarana hagati yabo. Byemezwa ko uko gushyingiranwa hagati y'abavandimwe n'ababyara bakomoka kuri Victoria byatumye bagenda bahererekanya uturemangingo turimo n'udufite uburwayi cyangwa se izindi nenge, ku buryo ibyagiye biba kuri uyu muryango byafashwe nk'umuvumo. Iyo urebye icyagiye cyica bamwe mu bagize uyu muryango, ubona ko benshi bagiye bicwa no kuva amaraso akanga gukama biturutse nko ku mpanuka. Igikomangoma Frederic de Hesse Darmstadt yapfuye nyuma yo kwikubita hasi bidakanganye, ariko ava amaraso yanga gukama. Igikomangoma Rupert de Teck yishwe n'igikomere gito cyane nyuma yo gukora impanuka y'imodoka. Igikomangoma Leopold George Duncan Albert nawe yaranyereye aragwa, ava amaraso yanga gukama, arapfa. Dushobora gukomeza kuvugurura urutonde kubera ko hari benshi bo mu muryango wa Victoria bagiye bapfa muri ubu buryo bw'amarabira. Aba bantu bose bari barwaye indwara karande ihererekanywa mu turemangingo yitwa hémophilie. Ni indwara ifitanye isano no kuvura kw'amaraso, ituma iyo umuntu avuye amaraso bigorana ko akama, kubera ko amaraso y'umuntu uyirwaye ntapfa kuvura. Akaremangingo karimo iyo ndwara gahererekanywa binyuze muri chromosome X, ubwoko bw'urusobe rw'uturemangingo turimo n'akaremangingo ndangasano kitwa ADN. Uru rusobe, umugore agira urwitwa XX cyangwa se X ebyiri, umugabo akagira XY. Uru rusobe cyangwa se chromosome nirwo rugena igitsina cy'umwana uvuka. Kubera ko umugabo afite XY, niwe utanga igitsina cy'umwana, umuhungu cyangwa se umukobwa. Iyo mu gikorwa cyo guhuza ibitsina umugabo atanze X, iyo X iragenda igahura n'indi X yatanzwe n'umugore, bikaba XX, ubwo uwo mwana akaza ari umukobwa. Iyo umugabo atanze Y, kubera ko afite XY, iyo Y iragenda igahura na X y'umugore, kubera ko umugore agira XX, nta Y agira, ubwo bikaba XY, ubwo umwana akaba umuhungu. Iyi chromosome niyo ikubiyemo umurage ndangasano wose umubyeyi aha umwana we mu kumurema. Chromosome ibika ya ndwara ya hémophilie twavugaga rero ni X. Kubera ko abagore bagira X ebyiri, iyo imwe irwaye indi irayisimbura, ariyo mpamvu badakunze kurwara iyi ndwara, ariko bakagira ibyago bya 1:2 byo kuyiha abana babo babatwite. Abagabo bagira chromosome X imwe, indi ni Y. Iyo X imwe bagira rero, iyo yanduye, ubwo umwana w'umuhungu arayirwara nyine, nta kundi. Umwamikazi Victoria yari afite iyi ndwara ariko atabizi nyine, kubera ko iba muri chromosome X kandi akaba afite ebyiri. Yahaye iyi chromosome X igice cy'abana be icyenda, nabo bayiha igice cy'abuzukuru be 42, nabo bayiha igice cy'abuzukuruza be 87, gukomeza gutyo. Usibye ibikomangoma by'Ubwongereza byagiye bipfa ku myaka mike cyane y'ubukure, uko guhererekanya uturemangingo turimo uburwayi byagize izindi ngaruka zitari zitezwe, nko mu bwami bw'Uburusiya, kubera ko naho hari abo mu muryango wa Victoria bahategetse. Ababyeyi ba Alexei Nikolayevich Romanov bagerageje inzira zose ngo bamuvure hémophilie, kugera n'aho bifashishije umuvuzi gakondo wari ukomeye cyane icyo gihe witwaga Grigori Rasputin. Kwifashisha umuvuzi gakondo muri abami byagize ingaruka kuri uyu muryango, binaviramo ubwami bwabo guhirima kugera bishwe mu 1918. Muri make, iki ni nacyo kibazo gikomeye kiba mu gushyingiranwa no kubyarana kw'abantu bafitanye isano. Bahererekanya mu buryo bworoshye cyane indwara z'akarande zo muri uwo muryango. Mu buryo bwa rusange, amateka y'Uburayi bwo mu kinyejana cya 19 no mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20 ahuye cyane n'umwamikazi Victoria w'Ubwongereza. Nk'urugero, intambara ya mbere y'isi yabaye uyu mukecuru amaze imyaka 17 apfuye, hanyuma abuzukuru be bisanga barimo barwana kubera ko bayoboraga ibihugu bitandukanye byarwanye muri iyo ntambara. George wa Gatanu wari umwami w'Ubwongereza, Nicola wa Kabiri wari Tsar w'Uburusiya na Guillaume wa Kabiri wari umwami wa Prusse, bose bari abuzukuru ba Victoria. Bararwanye mu ntambara yaguyemo abantu miliyoni 20, abandi miliyoni 20 barakomereka. Mu magambo make, Victoria yashatse kubaka Uburayi butegekwa n'umuryango we. Birangira koko bikunze, bahererekanya ubutegetsi, bahererekanya ubutunzi, ariko banahererekanyije indwara zabishemo benshi. Gusa nanone hari abatabyemera uku. Hari abavuga ko ingaruka zo kubyarana hagati y'abantu bafitanye isano zikabirizwa kandi mu by'ukuri atari nyinshi. Kuri bamwe, umuntu abyaranye na mushiki we cyangwa se musaza we, ntabwo bihita bivuga ko umwana azavukana ubumuga. Ahubwo icyo bikora ni ukongera ibyago byo guhererekanya ibibazo mufite mu buzima mu muryango wanyu. Bibaye ntabyo mufite, umwana avuka ari muzima nk'abandi bose. Ibibazo by'ubuzima bashobora guhererekanya ni iby'umutima, ibibazo birebana no gukuramo inda biba kenshi, ndetse n'izindi ndwara zimwe na zimwe zishobora gutera ubumuga. Uyu munsi ubuvuzi bugezweho bwitaye cyane ku buremere bw'ibibazo by'ubuzima bishobora guturuka ku kubyarana kw'abantu bafitanye isano, nk'ababyara cyangwa se abavandimwe. Uko mubyaranye mufitanye isano ya hafi, niko ibyago byo guhererekanya indwara z'akarande byiyongera. Gusa ntabwo ari mu buryo bw'umurongo ngo uvuge ngo umubyeyi iyi ndwara yayihaye umwana we, nawe ayiha umwana we, gutyo gutyo. Umubyeyi ashobora guha indwara umwana, ariko umwana ntayihe umwuzukuru, ahubwo ukazasanga igarutse mugeze ku gisekuru cya kane. Wowe n'ababyeyi bawe musangiye 50% by'uturemangingo ndangasano. Ni kimwe n'abavandimwe bawe. Wowe na sogokuru na nyogokuru wawe, abishywa bawe n'abana ba mukuru wawe cyangwa se murumuna wawe, ba nyokorome na ba nyogosenge, musangiye 25% by'uturemangingo ndangasano. Wowe na sogokuruza na nyogokuruza na babyara bawe, ni ukuvuga abana ba nyogosenge n'aba nyokorome, musangiye 12.5% by'uturemangingo ndangasano. Ni kimwe cy'umunani. Wowe n'abana ba babyara bawe cyangwa se sekuru na nyirakuru ba sogokuru na nyogokuru bawe, musangiye 6.25% by'uturemangingo ndangasano. Ubwo bivuze ko uko ukomeza kuzamuka, bigeraho ugasanga nta turemangingo ndangasano mugisangiye, ari nabwo bavuga ko uwo muntu ntacyo mugipfana. Niyo mpamvu muri kiliziya, mbere yo gushyingira abantu, bababaza ibisekuru byabo kugira ngo bumve niba ntaho bahuriye mu masano. Uko uturemangingo ndangasano abantu basangiye tugenda tugabanuka, ni nako ibyago byo kubyarana umwana urwaye bigabanuka. Ikindi ni uko kuvuga ko umuntu mufitanye isano bigarukira ku rwego rutandukanye bitewe n'umuco. Ku bahanga benshi mu by'imyororokere, kubyarana hagati y'ababyara bo ku rwego rwa kabiri biba bigifatwa nk'ikibazo. Ababyara bo ku rwego rwa kabiri ni abantu muhuriye kuri ba sogokuruza. Mubyara wawe wo ku rwego rwa kabiri ni umwana w'umuvandimwe wa sogokuruza wawe. Ku bahanga bamwe mu by'imyororokere, uyu muntu muba mufitanye isano ku buryo mudakwiye kubyarana. Hari nk'ubushakashatsi bwigeze gukorwa n'ikigo cyitwa Crossmark cyo mu Bwongereza, bwagaragaje ko abana bavuka ku babyara bo ku rwego rwa mbere, ni ukuvuga abantu babyarana kandi ababyeyi babo bava inda imwe, abo bantu babyaye baba bafite ibyago byo kuvukana indwara z'akarande zikubye kabiri iz'abandi bana babyarwa n'abadafitanye isano. Abantu basanzwe badafitanye isano baba bafite ibyago byo kubyara umwana ufite uburwayi bw'akarande bya 2.5%, mu gihe abantu bafitanye isano baba bafite ibyo byago bya 6%. Mu kanya twavugaga ku muryango w'Umwamikazi Victoria w'Ubwongereza, uburyo abana be bagiye babyarana n'ababyara babo bikarangira barwaye indwara imwe ya hémophilie. Ariko hari undi muryango nawo w'ibwami wabyaye abana bagenda babyarana hagati yabo, ntihagire ikibazo na kimwe kivuka, ahubwo babikuramo inyungu nyinshi z'ubutegetsi n'ubutunzi n'ubuhangange. Kandi bo bagiye babyarana hatari hagati y'ababyara gusa, ahubwo abana babiri bava inda imwe, umuhungu n'umukobwa, bagiye bashyingiranwa bakabyarana, bakabyara abana bazima badafite ikibazo na kimwe. Abo bana babyaye nabo bakazashyingiranwa hagati yabo. Uyu ni umuryango w'Abaptoleme. Ni umuryango wategetse Misiri kuva mu mwaka wa 323 kugera mu mwaka wa 30 mbere y'uko Yezu Kirisita avuka. Dore uburyo igiti cy'amasano kiba kimeze kuri twese. Hejuru haba hari ababyeyi babiri, papa na mama, hagakurikiraho ba nyogokuru na sogokuru bane kuri buri ruhande. Ubwo ni ababyeyi ba mama n'ababyeyi ba papa, bakaba bane. Hakaza ba nyogokuruza na ba sogokuruza umunani. Aba nabo hakurikiraho abababyara 16, nabo hagakurikiraho abababyara bakaba 32, gukomeza gutyo gutyo, ugenda ukuba kabiri. Ku Baptolemeho rero rwose ugiye kubona ko bitandukanye n'iyi mibare, kubera ko hari aho wasangaga nka sogokuru na nyogokuru atari bane, ahubwo ari babiri bonyine, kubera ko umwana w'umuhungu n'uw'umukobwa bava inda imwe bashyingiranwe. Ubwo bakaba bagabanyije umubare w'umuryango, kubera ko papa na mama ubwo icyarimwe baba ari mabukwe na databukwe, nyogokuru na sogokuru bakaba ari ba bandi, kubera ko jye n'umugore wanjye turabahuje. Tugarutse ku Baptoleme, bagiye babyarana hagati yabo kandi ntabwo byababujije kuba ibihangange kuri iyi si. Dufashe nk'urugero rw'umwe muri bo. Umugore wamenyekanye cyane mu mateka y'isi, Cleopatra wa karindwi Philopator, mushobora kuba mwaramwumvise cyane mu mateka kubera ko yashakanye na César, babyarana umwana. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo gitangaza yakoze, ahubwo yavugaga indimi nyinshi, maze akoresha impano ze mu kuzamura ubukungu bwa Misiri bwari bwaraguye, abasha guca inzara mu gihugu, akora imishinga ikomeye y'ubwubatsi ku buryo n'uyu munsi bimwe mu byo yubatse biracyahari. Kandi ibi byose yabikoze anagira uruhare mu ntambara zari zibasiye akarere ka Mediterane muri icyo gihe. Yakoze ibintu byinshi byamugize igikomerezwa ku isi yose, kugera yiyahuye ku itariki ya 10 y'ukwa munani mu mwaka wa 30 mbere ya Yezu, ari nabwo ubwami bw'iwabo bwarangiye. Uyu mugore wakoze ibi byose yari yarabyawe n'abantu bo mu muryango we, kuva kuri sekuruza wa sekuruza wa sekuruza, bose bari baragiye babyarana na bashiki babo kugera kuri we. Kugira ngo tubyumve neza, reka duhere mu ntangiriro. Mu kinyejana cya kane mbere ya Yezu, Alexandre le Grand yahanze ubwami bwavaga ku Bugereki bukagera ku kibaya cya Indus, ni ahari Pakisitani n'uburengerazuba bw'Ubuhinde uyu munsi. Ubu bwami bwanyuraga ahari Turukiya ya none ndetse na Misiri. Alexandre le Grand yahanze imijyi ibarirwa muri 20, yoroshya ubuhahirane hagati ya Aziya n'igice cya Mediterane, mbese azana iterambere rikomeye muri icyo gihe. Hanyuma arapfa adasize uzamusimbura. Mu buryo butatunguye uwo ari we wese, ubu bwami bwe bwahise bwigabanya mu bice byinshi bitandukanye, bigenda bitegekwa n'abahoze ari abajenerale be ba Alexandre le Grand nyine. Aba bajenerale rero babise Abadiyadoke. Muri aba bajenerale harimo uwitwa Ptolemaios Soter Premier. Uyu yafashe Misiri, ahita yitangaza nka Basilius wa Misiri. Basilius cyangwa se Basile bivuze umwami. Ptolemaios yahise ashinga ingoro ye ahitwa Alexandria. Yanibye umubiri wa Alexandre le Grand, ajya kuwushyingura mu murwa mukuru w'ubwami bwe, Alexandria. Yashatse umugore witwa Eurydice, babyarana abana benshi, barimo uw'umuhungu witwaga Ptolemy Keraunos. Ptolemaios kandi yanashatse undi mugore witwa Berenice Première, babyarana abana batatu, barimo uwitwa Arsinoe II ndetse na Ptolemy II. Hano birasaba gukurikira cyane amazina kubera ko bose bitwa ba Ptolemy. Harimo nibura ba Ptolemy 15, ba Arsinoe bane, ba Cleopatre barindwi. Abanyamateka bagiye babaha imibare yongerwa ku mazina yabo kugira ngo byorohe kumva iyi nkuru. Muribuka umuhungu wa Ptolemayose witwa Ptolemy Keraunos yabyaranye na Eurydice? Muribuka n'umukobwa wa Ptolemayose witwa Arsinoe II yabyaranye na Berenice? Aba bana rero barashakanye, Ptolemy Keraunos na Arsinoe II, abavandimwe usibye ko batari bahuje nyina. Barashyingiranywe, barabyarana. Muri iki gice cy'isi, ugushyingiranwa hagati y'umuhungu n'umukobwa babyawe n'umugabo umwe ariko badahuje nyina byari ibintu bisanzwe, nta kibazo cyabibagamo. Muri Atene, muri Masedwane n'ahandi muri biriya bice nko mu Bugereki, aho hashoboraga kubaho ishyingiranwa hagati y'umukobwa na nyirarume, gushyingiranwa kw'abavandimwe nta kibazo cyabibagamo. Mu bwami bwa Roma ho gushyingira ababyara ni ibintu byabagaho cyane. Twebwe turumva biteye ikibazo, ndetse tukavuga ko ari amahano, ariko nk'uko ya mvugo ya Leslie Paules Atley ibivuga, ahahise ni igihugu cy'amahanga gikorerwamo ibitandukanye n'ibyacu. Iyi niyo mpamvu muri kiriya gice ntawashoboraga gutangazwa no gushyingiranwa kwa Ptolemy Keraunos na Arsinoe II kandi ari abavandimwe. Gusa uru rugo rwabo ntabwo rwarambye. Ptolemy Keraunos yafatiye uyu mugore we akaba na mushiki we mu bugambanyi, maze mu kumuhana yica babiri mu bana babyaranye. Ubwo n'abana be yishe, ariko icyarimwe bari n'abishywa be kuko bari abana yabyaranye na mushiki we. Arsinoe II amaze gutandukana n'umugabo we akaba na musaza we, yahise ahungira mu Misiri ahari musaza we wundi wari umwami wa Misiri, Ptolemy II. Uyu we yari musaza we kuri se na nyina. Bahise bashyingiranwa. Ntabwo babyaranye, ariko bararwubatse, rurakomera, ruraramba rwose, nta n'amahano yabayemo. Nta muntu wo mu muryango wigeze yicwa kubera uru rugo. Gusa abaturage batangiye kwinuba. Nubwo gushyingiranwa kw'abavandimwe byari ibintu bisanzwe, ariko hano batangiye kwinubira ko bategekwa na musaza na mushiki bashyingiranywe. Ubwami bwahise butangira ubukangurambaga bugamije kumvisha rubanda ko gushyingiranwa kw'abavandimwe babiri ari ibintu bituruka ku mana Zeus. Umusizi Theocritus niwe wanditse igisigo cyavugaga ibi ngibi, agaragaza ko imana Zeus n'umugore wayo Hera ngo bari abavandimwe. Ubwo bagira ngo abaturage bumve ko ahubwo ari ibintu bitagatifu. Inyandiko nyinshi zivuga ko rubanda narwo rwahise rwemera uyu muco, ababyeyi batangira kujya bashyingira abana babo, ababyara bagashakana. Ba nyirarume b'abantu bagashyingiranwa n'abishywa babo, kandi ibi ngibi ngo byamaze ibinyejana by'imyaka. Hari inyandiko nyinshi zivuga ko mu bwami bw'Abaromani ugushyingiranwa hagati ya musaza na mushiki byari bigize 37% by'ingo. Urugo rumwe kuri eshanu rwabaga ari urw'umugore n'umugabo bava inda imwe, kandi ibi ngibi byamaze amagana y'imyaka. Kandi ubwo uku ni ugushyingiranwa hagati y'abavandimwe. Hano ugomba kongeramo ingo z'ababyara, iz'abishywa na ba nyirarume, iz'abisengeneza na ba nyirasenge. Ibi bintu byamaze igihe ku buryo na n'ubu bikiri ingingo yo kugibwaho impaka mu bushakashatsi. Kubuza gushyingiranwa cyangwa se kubyarana hagati y'abafitanye isano ni imwe mu nkingi z'amasomo n'ubushakashatsi ku buzima bw'abantu muri iki gihe kigezweho. Ahantu hose ku isi, hatarebwa igihugu cyangwa se umuco, abantu bose banga ndetse bumva ari ishyano kugira igitekerezo cy'ishyingiranwa hagati y'abantu baremewe mu nda imwe. Usibye mu Misiri ya kera, mu Bugereki no mu Baromani ho byari byarabaye nk'ibisanzwe gushyingiranwa hagati y'abavandimwe cyangwa se hagati y'ababyeyi n'abana. Bigomba kuba bifitanye isano n'ibyanditswe mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa mbere, guhera ku murongo wa 30. Loti azamuka ava i Sowari, ajya gutura mu misozi yirengeye, ajyana n'abakobwa be babiri. Yatinye rero gutura i Sowari, ahubwo yiturira mu buvumo, we n'abakobwa be uko ari babiri. Muri abo bakobwa umukuru aza kubwira umuto ati: "Data arashaje, kandi mu gihugu cyose ntawe tuzabona umugabo ngo aturongore nk'uko bigenda ahandi hose. Ngwino tunyweshe data divayi, maze turyamane kugira ngo dutume data asiga imbuto." Iryo joro batereka se divayi, umukuru ararana na se. Se ntiyabimenya, ntiyamenya igihe umukobwa yaryamiye n'igihe yabyukiye. Bukeye umukuru abwira umuto ati: "Dore ejo nararanye na data, twongere iri joro tumutereke divayi, uze uryamane nawe, bityo tuzaba dutumye data agira imbuto." Iryo joro nanone batereka se divayi, umuto arahaguruka ajya kurarana na se. Se ntiyabimenya, ntiyamenya igihe umukobwa yaryamiye n'igihe yabyukiye. Abakobwa ba Loti basama inda batyo, bazitewe na se. Umukuru abyara umuhungu, amwita Mowabu. Uyu ni we sekuru w'Abamowabu bakiriho n'ubu. Umuto nawe abyara umuhungu, amwita izina rya Benihami. Niwe sekuru w'Abahamoni bakiriho n'ubu. Iri ni ijambo ry'Imana. Uribuka muri wa muryango wa Ptolemayose, aho abana bagiye bashakana hagati yabo? Ntabwo iki gikorwa cyarangiranye na Ptolemy 2 na Arsinoe 2. Ptolemy 4 Philopator na Arsinoe 3 bari abuzukuru ba Ptolemy 2, kandi nabo bari abavandimwe. Ni ukuvuga ko Ptolemy 2 yabyaranye na mushiki we abana benshi, nabo bakabyara abandi bana. Muri abo buzukuru be rero naho babiri muri bo barashakanye, Ptolemy 4 na Arsinoe 3, babyara Ptolemy 5. Uyu yashakanye n'uwitwa Cleopatre 1, babyarana abana batanu barimo Ptolemy 6, Ptolemy 8 na Cleopatre 2. Uyu Cleopatre 2 nawe yabyaranye na basaza be bombi, Ptolemy 8 na Ptolemy 6. Yabyaranye na Ptolemy 6 umukobwa bise Cleopatre 3. Uyu Cleopatre 3 yahise ashakana na nyirarume, akaba na se wabo, akaba n'umugabo wa nyina, Ptolemy 8. Babyaranye abana benshi. Aba bana babyaranye nabo bagiye bashakana hagati yabo. Umwe muri bo yanashakanye na bashiki be babiri, abandi bagiye bashakana n'abishywa babo. Ibi bintu byakinweho filime nyinshi. Abahanga mu myororokere bashyizeho uburyo bwo gupima ibi bintu byo gushyingiranwa hagati y'abantu bafitanye isano. Bapima uguhura k'uturemangingo tubiri biturutse ku kuba ba nyiratwo bafite umukurambere umwe. Umwana uvuka ku bavandimwe babiri, ni ukuvuga musaza na mushiki, aba afite 25% by'uturemangingo ndangasano tw'ababyeyi be. Iyo ababyeyi bawe, ni ukuvuga so na nyoko, bava inda imwe, na sogokuru na nyogokuru wawe bakaba bava inda imwe, iri janisha rirazamuka cyane. Ubushakashatsi butandukanye bugenda bugaragaza ko uko abantu bagenda babyarana kandi bafitanye isano, imyaka igashira indi igataha, bigera igihe hakazavuka umwana umeze neza neza nk'umukurambere wa mbere watangije ibyo bintu. Bashobora guhuza uturemangingo ndangasano ku kigero cya 90%, ku buryo ushobora kugira ngo ni wa mukurambere wongeye kuvuka. Mu myaka ibarirwa mu bihumbi mbere y'uko Abaptoleme bategeka Misiri, Misiri yategekwaga n'Abanyamisiri. Abangaba bakoze byinshi bibukirwaho uyu munsi, nko kubaka za piramide, ariko nanone bakoze byinshi by'amahano uyu munsi mu birebana no gushyingiranwa no kubyarana. Nk'umufarawo witwaga Ramses II yari yarashatse abagore 12, batandatu muri bo bari abakobwa be. Abangaba babyaranye amagana y'abana. Ntabwo ari uyu mwami gusa, kubera ko nk'ubwo uwitwa Ankesenamo yari umukobwa wabyawe n'umwami Akhenaton, amubyarana na mushiki we Nefertiti. Uyu mukobwa Ankesenamo amaze gukura yahise ashakana na se, umwami Akhenaton. Icyarimwe ababaye mukeba wa nyina, kandi uwo nyina ni na nyirasenge. Umugabo we yari se, akaba na nyirarume. Uyu mukobwa, urugo rwe na se ntabwo rwarambye, kubera ko yaje gushakana n'undi mwami nawe wavutse kuba mu muryango we, witwa Tutankamo. Uyu mwami yarwaye indwara zitagira ingano, bikavuga ko zaturutse kuri iri shyingiranwa ry'abafitanye isano. Nk'ubwo yari arwaye gynécomastie, arwaye Marfan, arwaye dystrophie adipo-génitale, arwaye syndrome de Klinefelter, yari arwaye ostéochondrite, arwaye pied-bot, arwaye fente labio-palatine n'izindi ndwara zifite amazina ntabasha kuvuga. Usibye izi ndwara, abanyamateka bamwe banavuga ko iyi miryango yose yagiye ishyingiranwa ikanabyarana yagiye ibamo umuvumo wo kwicana, gupfa by'amarabira, kwiyahura, kugira indwara zidasobanutse. Hari n'abajya kure bakavuga ko bamwe muri twe bakora amahano uyu munsi, cyangwa se bakora ibintu byatuma wibaza icyo bafite mu mwanya w'ubwonko, ngo ushobora gusanga hari aho bahuriye no kubyarana hagati y'abafitanye isano. Tubitekerezaho gake, ariko ubirebeye mu ndorerwamo yo kororoka kw'inyoko muntu, kubyarana hagati y'abafitanye isano bikwirakwiza uturemangingo tw'umuntu turenze 50%, bitandukanye n'uko bigenda iyo umuntu abyaranye n'uwo badafitanye isano, ho ni 50%. Babara ko iyo umugabo afashe icyemezo cyo kubyarana na mubyara we wo ku rwego rwa mbere, ni ukuvuga umwana wa nyirasenge cyangwa wa nyirarume, uwo mwana babyaranye avukana 56.3% by'uturemangingo ndangasano twa se, aho kuba 50%. Bikavuga ko kubyarana na mushiki we bihita bizamura imibare, bikaba 75%. Bivuze ko iyo ubyaranye na mushiki wawe uba umeze nk'aho ubyaye umwana n'igice, aho kuba umwana umwe. Hari n'abavuga ko kubyarana hagati y'abantu bafitanye isano bishobora gutuma uwo mwana hari indwara atazarwara, zirimo na malariya. Zimwe mu mpinduka cyangwa se mutation ziba mu maraso iyo abantu bahererekanyije uturemangingo two mu muryango umwe, amaraso y'uwo mwana ashobora kuzamo thalassémie alpha. Ni imiterere y'uturemangingo ihindura kimwe mu bigize amaraso cyitwa globule rouge. Iyi thalassémie alpha igira ingaruka zo kuba yatera indwara ya anémie, ariko nanone ikabangamira cyane udukoko dutera malariya. Gushyingiranwa hagati y'abafitanye isano ni amahano, ariko byabayeho cyane ku isi kandi n'ubu biracyabaho. Robin Fox, wigisha imibanire y'abantu muri Kaminuza ya Rutgers muri New Jersey, avuga ko gushyingiranwa hagati y'ababyara bo ku rwego rwa kabiri, ni ukuvuga abantu bahuje sekuruza na nyirakuruza, bigize 80% by'ingo zose zabayeho kuva isi yabaho. Muri make, ni abakurambere bacu bose. Impamvu ya mbere yatumaga abakurambere bacu ba kera cyane bashyingiranwa n'abantu bo mu miryango yabo irumvikana cyane. Mbere y'uko havumburwa uburyo bw'ubwikorezi bwihuta, abantu ntabwo bagendaga cyane. Hari ubushakashatsi bwagaragaje ko 95% by'Abongereza bakuraga abagore n'abagabo mu birometero bitarenze 20 uvuye aho bavuka. Muri iyi ntera, ibyago byo kugwa kuri mubyara wawe ni byinshi cyane. Abandi bashakaga mu miryango yabo kubera inyungu z'ubukungu. Nko mu bwami bwa kera, mu bihugu byinshi, ugushyingiranwa hagati y'abagize umuryango umwe byoroshyaga isimburanwa mu butegetsi, ubutegetsi bukaguma mu muryango umwe, kandi bigakumira abandi bantu bose bakwifuza ingoma baturutse hanze. Uyu munsi habarwa ko 10% by'ingo ziri ku isi ari iz'ababyara, baba bo ku rwego rwa mbere cyangwa se ku rwego rwa kabiri, baba barabikoze babizi cyangwa batabizi. Ubwo ni urugo rumwe ku 10. Nko ku Barabu ho hakozwe ubushakashatsi ku mpamvu zibitera, byemezwa ko izo mpamvu zirimo gushaka kugumisha ubutunzi bw'umuryango mu muryango, koroshya ibintu mu ishyingiranwa, aho bavuga ko kubana na mubyara wawe byoroshye kurusha kubana n'undi muntu utazi, hakazamo gushaka imibanire myiza no kwa sobukwe, kubera ko n'ubundi baba basanzwe ari famille. Harimo kandi inyungu z'ubukungu zishingiye ku nkwano. Banavuga ko ingo z'abafitanye isano zikomera kurusha iz'abadafitanye isano. Tekereza ko uri umuturage w'umuhinzi mu cyaro runaka, wamaze ubuzima bwawe bwose uhese umugongo mu murima, utera, ufumbira, uvomera, ngo urebe ko uwo murima watangira kwera, kubera ko wamaze igihe utera. Hanyuma nyuma y'imyaka 80 urupfu rukagusatira, ugashaka kuraga wa murima abana bawe. Umukobwa wawe hano yaba afite amahitamo abiri: gushyingiranwa n'umuntu mutazi wo mu kindi cyaro cya kure, cyangwa se gushyingiranwa n'umuhungu wa murumuna wawe muturanye, ubwo ni mubyara we. Uwo muhungu wa murumuna wawe uramuzi, ni umugabo wo kwizerwa. Urabizi neza ko uwo murima nawegukana uzaguma mu muryango. Indi nyungu ni uko utazakenera gutanga inkwano, kubera ko uzaba ushyingiye murumuna wawe. Ibi byose nibyo bishingirwaho mu mico imwe n'imwe, abantu bagashyingiranwa kandi ari abavandimwe. Inyungu yaba irimo yose, benshi bemeza ko atari igitekerezo cyiza gushyingiranwa abantu bava inda imwe cyangwa se bafitanye indi sano ya hafi. Nshuti bakunzi mudasiba kutwumva, ikiganiro cyacu cya none nta tugisoreje. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndabashimiye. Wigeze winjira mu modoka nziza y'umuntu wabonaga isa neza inyuma kubera ko bayoza buri munsi, ariko wageramo imbere ukagira ngo niho bamena imyanda? Uhita wumva wabaza uwo muntu uti: "Kubera iki?" Iki kibazo dukwiye no kukibaza bariya bantu bose bubaka inzu nziza zisa neza, binagaragara ko zabahenze, ariko imbere wayinjiramo ukayisangamo ibikoresho bibi byakozwe n'abaswa kandi bitazamara kabiri. Kubera iki wakora ibi bintu kandi Golden Furniture yaguha ibikoresho byo mu nzu buri wese yakwifuza? Ibi bikoresho byo mu nzu bikorerwa mu bihugu bitandukanye by'isi, bigakorwa n'abahanga bamara igihe kinini cyane babiha imiterere inogeye ijisho. Byose kompanyi imwe imwe rukumbi hano mu Rwanda niyo ibifite, Golden Furniture. Ntawe utunga ibikoresho byiza byo mu nzu atanyuze muri Golden Furniture. Ibikoresho nk'utubati, intebe zo muri salon, ibitanda na matela, TV stand, intebe zo muri jardin, izo muri salle à manger, izo kuri piscine, taburete zo kuri comptoir, garde robe, ibitanda by'abana, ibikoresho byo mu biro n'ibindi. Ubaye hari design wifuza, turayigukorera. Nta hantu uzabona ibikoresho nk'ibi byiza, bikomeye kandi bigezweho nko muri Golden Furniture. Golden Furniture ikorera mu Mujyi wa Kigali, mu rubavu rw'inyubako yo kwa Rubangura, munsi y'ahazwi nko ku gicupa cya Coca. Ibyo uguze hano turabigutwaza. Hamagara cyangwa wandike ubutumwa kuri WhatsApp kuri 0788200507 cyangwa 0788314300, cyangwa uhamagara umurongo wa telefone utishyurwa 1514. Whiskey eyelids weigh me down, son. When a smoke fills.